Yeah! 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 Niko sha, ko mbona kiye watetse icyayi tukanywa. Yego papa, kanze nyiteke. Ase papa, ko mbona hakeye umuntu ni abagiye guhingara? Nta bwoba ufite. Ubu nari nzi ko uriyo none wacyagaragaza urwo rutwe hano. Genda bahita bagwa nta nyamuru iteka. Okay, reka ngende. Nahuye n'urw'abagabo. Yego papa, kanze nyiteke. Tujyana umwana uzariya kumera amandazi tuze mu kigo. Sawa papa, ni wumva se? Genda gira vuba, gira vuba. Papa, ndabona icyayi cyatinze gushya, nkabanza nyamandazi. Ese papa, uyu munsi turateka iki? Umuceri n'ifiriti, reka njye kureba n'inyama kuri busheri. Papa, unzanire n'agafanta. Ndakazana cyane sha. Ahubwo sinzana agakonje cyangwa agashyushye. Papa, agakonje. Ngenze ku muceri n'inyama. Ariko sha mu Ruhengeri. Papa, uyu munsi turateka ikira? Mugwi walandika. Bana kurya imibirizi yakira. Papa, umubirizi. Cyangwa se ngo unyihere nanjye. Nzaguta nigendere. Rofi musanya ku mupira se. Oya papa, ndumva amazi uyu munsi ndawurebera kuri televiziyo. Se papa, uyu munsi turajya kureba umupira. Hehe. Muri televiziyo. Bangahe? 100. Genda utaginge radio utaducika. Penda kwishyura muri VIP, wicare muri VIP. Tugende. Tugenda kwishyurira urebe. Uranyishyura angahe? 100. Izane n'ibire n'ibidiyasha. Nahuye n'urw'abagabo. Wowe uzahura n'ibindi, ariko ikize ni igiki wowe nacyo. Ese papa, ko mbona akazuba kavuye umuntu ni abagiye kwiryamira ra? Kuryama se, kuryama ntabwo ari ibintu by'intu ryame. Jya uryame ndaje murebe tugiye kureba umupira nutangira. Ryama sha, ryama. Papa, akazuba kavuye wajya kwiryamira ra? Ngende gutera inabiri w'ikigorora. Nahuye n'urw'abagabo. Wowe uzahura n'ibindi, ariko ikize ni igiki wowe nacyo. Ese karise sha. Ase papa, buriya nk'umuntu waje kudusura twamwakiriza iki? Yakamurikira ubuse, ntiharimo icyo kunywa, ntiharimo agafata akaji, harimo bya mitsingi twamwakira. Ase papa, tugiye kubona nk'umuntu aje kudusura twamwakiriza iki? Uko wabonye se, wabonye ya nabire twarayiye, bahita tumuha ikivi ki. Kuzanikayo mfashe gukora etide. Utambwiye kare, genda uzane dukore etide ya kare. Ntuzasibe muzane. Papa, njye kuzanikayo mfashe gukora etide. Genda utinye amaroto yo kubagara bya bishyimbo. Papa, gaje yashize. Gaze se, gaze ni ibintu byagira. Reka nze mpamagara umuntu ahituzanira. Papa, ntizashize. Wagayingiriza kuzitora. Gerayo amahoro, uzane imiba. Ase papa, ko mbona umuceri, ibishyimbo, ibirayi byose byashize ra? Reka ibyo sinukwirirwa ugira, genda reka nze mbwire umuntu abizanire. Reka genda ubwire motari aze tubimutire mu isoko. Papa, ko mbona ibijumba mu murima byashize. Harya turi mu kwa kangahe? Mu kwa mbere. Tegereza uzarye biriya bizera mu kwa cyenda. Ndamaye uramenyera ako kantu ni kabi. Agafata twe twinywera, ndabona ameze nabi. Genda banguke. Ndaje nyamwohereze kuri konti. Gera ujye kunsabira amazi ninywere. Papa, numvaga icyaka kinyisha ari agafanta kamwita nkinywera. Okay, ndigura iyanjye, hari ikibazo se? Ndagura iyanjye twigendere. Papa, nsanze ari make, inyota yari inyishe ihita nyinywera. Umwana wanjye anyicishije inyota. N'amazi kweli? Naragenze ndabona. Nahuye n'urw'abagabo. Wowe uzahura n'ibindi, ariko ikize ni igiki wowe nacyo. Uyu mukozi bambwiraga ngo ushaka akazi. Akazi bwoko ki? Ko mu rugo. Vuga gake. Vuga gake ibiki? Akazi ko mu rugo umva bidateye isoni. Nose shaka ko numva biguteye isoni, ubuzankorera akazi neza. Nagakora neza igihe uzaba wamenye kuvuga gake. Tureke ibyo, bakubwiye ayo nzaza nkuhemba. Niko gukora akazi ko mu rugo ari nko gucuruza amagendo. Sa ibyo ubajijwe. Ayabwiye. Angahe? Nimba ntibeshye ni 3 miliyoni. Ese shaka mbona nta bwenge ufite, ubu akazi kanjye uzagashobora? Witonde, impamvu kamaye nuko nawe kari kakunaniye. Rero koresha ubwenge umbwire igiciro. Se bosi, ko nzi ko abantu bakiri baba bafite ubwenge, wowe waribye urabigwiza. Mbese bosi, nk'uyo nkoresha ubwenge, warubonye nkoresheje ikibuno? Vuga igiciro. Sha, ubwenge bwo byaranze, umenya hari kujya ubwenge haramenetse inzu. Umva sha, we niyo naguha n'akazi sinagushobora. Mva mu maso ugende. Bose, ubu ukuntu ibintu bimeze. Aha. Bose, bari kubanza ukambwira akazi, Aha. ukabona kumbaza igiciro. Mu byo uzaza ukora, uzaza ubyuka kare. Bose, ngo iki? Rekeraho bose, nzambyuka nsize nyirakazi mu buriri, akora iki? None urashaka yuko tuzatubyukira rimwe? Urabyuka nyuma kandi akazi ari akawe. Wagakwiye kujya ubyuka kare, ahubwo nkakomereza aho ugeze, kuba akazi ni akawe. Kare wewe usira wiryamye. Bose, nubwo akazi kawe waba ukamembera, ntabwo nabyuka kare ngusize mu buriri. Ujye ubyuka kare tugakorana, cyangwa se ubyuke nkomereze aho wari ugeze. Mu bintu uzaza ukora, uzaza woza ibyombo. Nzajya Uzaza woza ibyombo. Nzajya Uzaza woza ibyombo. Ubwo nzajya woza ibyombo. Bose, ibyombo uzajya ubyogereza. Ubuse ndamutse niyogereza ibyombo, wowe waba uri iwanjye uhakumara ikijana? Ahubwo se ndamutse mbikogereza, wowe waba uhari wamara iki? Taha iwanyu, mva mu maso, ni akazi kanjye nguhaye. Va mu maso ugende, ni akazi kanjye nguhaye. Bose, mu rugo nta muceri uhari? Mbese nshinzwe kubahahira sha? Oya bose, ni mu rugo nyine ngiye kuzanoza ibyombo nkazinduka kare. Bampaye akazi se? Wagahawe nande? Ntabwo ugataha. Njye ninjye gumana akazi kawe wangaho. Nahuye n'urw'abagabo, wowe uzahura n'ibindi, ariko ikize ni igiki wowe nacyo? Akazi bwoko ki? Akazi bwoko ki? Akazi bwoko ki? Muhitonze. Ese sha, ko mbona nta bwenge ufite, ubu akazi kanjye uzagashobora? Ese sha, ko mbona nta bwenge ufite, ubu akazi kanjye uzagashobora? Vuga igiciro. Vuga igiciro. Vuga igiciro. Vuga igiciro. Sha, ubwenge bwo bwaranze. Sha, ubwenge bwo byaranze, umenya hari kujya ubwenge haramenetse inzoga. Umva sha, we niyo naguha akazi sinagushobora. Va mu maso ugende. Rekeraho bose, nzambyuka nsize nyirakazi mu buriri, akora iki? None urashaka yuko tuzatubyukira rimwe? Reba uyu nguyu. None urashaka yuko tuzatubyukira rimwe? Wibeshye uhagarike, urabyuka nyuma kandi akazi ari akawe. Ahubwo wagakwiye kujya ubyuka, njye nkazakomeza aho wari ugeze. Ngaho urasetse, ngaho ukomeza uzubimvugiye hano. Nose si birangiye? Ni Ntabwo birangiye, ni jya nkaho umuntu aba asa. Ziba. Uzajya Uzaza woza. Ziba. Iki? Mwongere musubiremo. Uzaza woza. Mubwire action ahita. Action. Action. Nikosha, ko mbona hakiye watetse icyayi tukanywa? Yego papa, kanze nyiteke. Yego papa, kanze nyiteke. Action. Action. Yego papa, kanze nyiteke. Action. Yego papa, kanze nyiteke. Action. Pa, njye ndabona icyayi gitinze gusa. Papa, ndabona. Pa, ndabona. Action. Papa, ndabona imigati. Papa, ndabona. Agenda nta festo nta byawe. Action. Ndabona icyayi cyatinze gushya, nkabanzanya amandazi. Nose uri gushimikishwa n'iki? Action. Papa, ndabona icyayi cyatinze gushya, nkabanzanya amandazi. Kuse ko ndeba? Ndakurebye, ariko kamera ni. Papa, ndabona icyayi cyatinze gushya, nkabanzanya amandazi. Papa, ndabona icyayi cyatinze gushya, nkabanzanya amandazi. Yeah! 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 Yeah!